Mu mashyamba y'icuraburindi yo muri Amerika ya ruguru hari inkuru imaze imyaka myinshi ivugwa bucece. Muri ikiremwa kinini kiguruka mu gicuku cy'ibiti kikagenda nta kimenyetso gisigara inyuma. Umwe avuga ko bakibonye n'amaso yabo, abandi bakavuga ko ari imigani y'abantu. Ariko ikibazo gikomeye ni iki: ese koko hari ikiremwa cyitwa Bigfoot kiba mu mashyamba, cyangwa ni inkuru y'amatsiko abantu bakomeje guha imbaraga? Umunsi tugiye kwinjira mu nkuru iteye ubwoba n'amatsiko menshi ishobora gutuma uhindura uko ureba ishyamba ryose. Murakaza neza kuri Aka Update. Aho tubagezeho inkuru z'amayobera zishimishije kandi zigutera amatsiko yo gukomeza kumenya byinshi. Komeze kudukurikirana. Bigfoot ni iki? Bigfoot nanone yitwa Sasquatch, ni ikiremwa kivugwa mu migani y'abantu bo muri Amerika ya ruguru. Gisobanurwa nk'ikiremwa kinini cyane, kirekire kurusha umuntu. Gifite umubiri wuzuye ubwoya bwinshi, kigenda gishobora gusiga ibirenge binini cyane. N'izina Bigfoot ryavuye. Ese yaba yabayeho ryari? Nta gihe nyacyo cyemejwe ko Bigfoot yabayeho, ariko inkuru zayo zatangiye kuvugwa cyane mu mico y'abasangwabutaka Native Americans kuva kera cyane. Zaje kumenyekana cyane mu binyejana bya 19 na 20 ubwo abantu batangiye kuvuga ko bayibonye. Bivuze ko si ikintu gifite amateka asobanutse nka siyanse, ni inkuru yagiye ivugwa ko ibihe byagiye bihinduka. Aho bivugwa kwiba, abavuga Bigfoot bavuga ko iba ahantu hari amashyamba manini kandi yitaruye abantu cyane. Pacific Northwest, Amerika ya ruguru y'Iburengerazuba, amashyamba yo muri Canada, ibice by'imisozi n'uduce tutagerwamo n'abantu cyane. Impamvu bahahitamo ni ahantu hagoye kugera, hari ibinyabuzima byinshi bitaramenyekana neza. Ese Bigfoot iracyabaho? Nta gihamya cya siyansi cyemeza ko Bigfoot ibaho kugeza ubu, ariko hari ibintu bituma abantu bakomeza kuyemera. Hari footprints, ibirenge binini bivugwa ko ari ibyayo. Hari video n'amafoto, ariko akenshi impaka nyinshi zivuga ko ari fake. Hari abantu bavuga ko bayibonye n'amaso yabo, ariko abashakashatsi benshi bavuga ko nta kimenyetso simusiga cyabonetse. Abanga bavuga ko Bigfoot ishobora kuba kwibeshya kw'abantu, amaso ashobora kwibeshya mu mashyamba yijimye, ibikoko bisanzwe byavuzwe nabi, inyamaswa nk'idubu ishobora kugirwaho ibitekerezo bitandukanye. Imigani, inkuru zagiye zitambuka mu mico y'abantu zikongerwamo amatsiko. Bigfoot ni ikiremwa kivugwa mu migani y'abantu, nta gihamya simusiga cyerekana ko cyabayeho, ariko inkuru zayo zikomeje kubaho kubera amayobera. Inkuru z'abantu bavuga ko bayibonye n'amatsiko y'abantu ku mashyamba manini. Bigfoot si ikintu cyemejwe na siyansi, ni inkuru iri hagati y'imigani n'amayobera, ariko ikomeje gushimisha abantu ku isi yose. Inkuru z'abantu bavuga ko bayibonye n'uko abashakashatsi bazisobanura. Izi nkuru si ukuri kwemejwe na siyansi, ahubwo ni raporo n'ibivugwa ku bantu ku giti cyabo. Inkuru ya Peterson Jim Film, iyi nkuru izwi cyane kurusha izindi zose. Abantu babiri, Peterson na Jim Lynn, bavuga ko bari mu ishyamba rya California, babonye ikiremwa kinini kimeze nk'umuntu wuzuye ubwoya, bagafata video yacyo igihe kigenda mu ishyamba. Icyo gihe cyagendaga kireba inyuma nk'aho cyabonye abantu. Video yabaye iconic ku isi yose, ariko abashakashatsi benshi bavuga ko ishobora kuba costume, umuntu wambaye ikanzu y'inyamaswa. Footprints nini, ibirenge binini. Hari abantu benshi bavuga ko babonye ibirenge binini cyane mu butaka, bimwe bifite uburebure burenze ubw'abantu. Ibi byabaye mu mashyamba ya Pacific Northwest mu bihe bitandukanye mu kinyejana cya 20, ariko abanga bavuga ko bishobora kuba ibirenge by'idubu cyangwa ibishushanyo byakozwe n'abantu. Abagenzi babuze mu ishyamba, missing person story. Hari inkuru zivuga ko abantu bagiye mu ishyamba bakumva ibintu bidasanzwe, bakabona igicucucucu kinini kigenda vuba, cyangwa bakumva amajwi adasanzwe, ariko bishobora gusobanurwa no gutakara mu ishyamba, imitekerereze y'ikirere, n'ubwo butumwa abantu bibeshya ibyo babonye. Amafoto n'amavideo atandukanye. Hari amafoto menshi avuga Bigfoot, ariko amenshi ni blur, adasobanutse, cyangwa akaza kuvugwaho ko ari fake. Banga bavuga ko narigeze igaragaza Bigfoot mu buryo bwemewe na siyansi. Abashakashatsi bavuga ko izi nkuru zishobora kuba kwibeshya kw'abantu, ishyamba ryijimye rituma umuntu abona nabi, n'ibikoko bidasanzwe. Idubu ishobora kugenda ihagaze igasa n'umuntu. Fake stories, amafoto cyangwa video zakozwe kugira ngo zishimishe abantu. Imitekerereze y'ubwoba, iyo umuntu afite ubwoba mu ishyamba, ubwonko bushobora kongeramo ibyo atabonye.
kuki izi nkuru zikomeza kubaho? Impamvu ni amashyamba manini ataragerwamo neza, amatsiko y'abantu n'inkuru zagiye zisubirwamo mu binyejana byinshi, pop culture, film, games na YouTube. Inkuru zavuga ko babonye Bigfoot zirahari cyane, ariko nta na rimwe hagaragaye igihamya simusiga. Abahanga benshi babona ko ari ukwibeshya, imigani cyangwa ibitekerezo by'abantu. Turebe ukuri kwa siyansi kuri Bigfoot mu buryo busobanutse kandi bushingiye ku bushakashatsi. Siyansi banza igaragaza iki? Abashakashatsi mu binyabuzima bavuga ko nta gihamya simusiga igeze iboneka yerekana ko Bigfoot ibaho nka skeleton cyangwa se umubiri wabitswe, DNA isobanutse. Mu binyabuzima inyamaswa nini ibayeho hagomba kuboneka ibisigazwa byayo. Kuri Bigfoot ibyo ntibyabonetse. Siyansi ivuga ko ibyo abantu bavuga ko babonye bishobora gusobanurwa n'ibi: idubu ishobora kugenda ihagaze n'amaguru y'inyuma, iyo iri kure cyangwa mu gihu ishobora gusa n'umuntu munini wuzuye ubwoya. Ibi ni byo bisobanura sayiti nyinshi. Ibidukikije, amashyamba yijimye ashobora gutuma umuntu abona nabi. Imitekerereze y'ibiti n'igicucucucu bishobora gutera misinterruption, kwibeshya kw'amaso n'ubwoba. Iyo umuntu ari mu ishyamba wenyine, ubwonko bushobora kongeramo ibyo atabonye, bugatuma umuntu abona ibintu bidasanzwe bigaragara nk'ibisanzwe. Amafoto n'amavideo. Amafoto menshi ya Bigfoot ni blurry cyangwa yakozwe n'abantu hoaxers. Na video yemejwe na siyansi kugeza n'ubu. Kuki DNA ya Bigfoot itabonetse? Abashakashatsi bakusanyije ibimenyetso by'ibirenge, umusatsi, bivugwa ko ari Bigfoot, ariko DNA yabonetse yagiye igaragaza inyamaswa zisanzwe nk'idubu, imbwa n'ibindi. Nta new species yigeze igaragazwa. Ese hari inyamaswa nini tutaramenya? Siyansi yemera ko hari ibinyabuzima bitaramenyekana mu nyanja, ariko ku isi no ku butaka inyamaswa nini nk'umuntu usanzwe zimaze kumenyekana neza. Kuba hari humanoid giant ape bitaramenyekana ni ibintu bidashoboka cyane mu binyabuzima bya none. Bigfoot mu by'ukuri ni iki? Abahanga benshi bavuga ko Bigfoot ari folklore, imigani y'abantu, inkuru zagiye zisubirwamo mu mico y'abantu bo muri Amerika ya ruguru, zongerwamo amatsiko ko ibihe bigenda bihinduka. Nta gihamya cya Bigfoot, nta DNA na skeleton cyangwa observation yemejwe. Bityo iby'ubumenyi, Bigfoot ifatwa nk'inkuru y'imigani, si ikiremwa cyemejwe. Bigfoot ikomezwa kuvugwa kubera amashyamba manini atoroshye kugenzura, kubera inkuru z'abantu benshi n'amatsiko y'abantu bitaramenyekana, ariko siyansi ivuga ko ibisobanuro byose bishobora gusobanurwa nk'ibisanzwe. Nta kintu kidasanzwe gikenewe. Reka abantu bakunze kuvugwa cyane ko hashobora kugaragara Bigfoot, ariko twibuke ko bishingiye ku nkuru z'abantu, si ukuri kwemejwe na siyansi. Ambere ni Pacific Northwest. Ahantu hambere havugwa cyane Pacific Northwest ni agace gakunze kuvugwamo Bigfoot kurusha ahandi hose, harimo Washington State, Oregon na Northern California. Kuki ahantu havugwa cyane? Haba amashyamba manini cyane, niho abantu batagira byoroshye, kandi inkuru za kera z'abasangwa butaka Native American region. Abantu bavuga ko babonye ibirenge binini mu butaka, babonye igicucucucu kinini kigenda mu biti, kandi bumvise amajwi adasanzwe nijoro. Hakaba ni British Columbia muri Canada. Mu gihugu cya Canada, cyane cyane British Columbia, naho havugwa Bigfoot cyane. Byavuzwe n'abaturage bavuga ko babonye creature mu misozi, hari n'inkuru z'abantu babuze mu mashyamba bakavuga ko bumvise ibintu bidasanzwe. Footprints nini zihavuzwe kenshi. Ibi byose byatumye ahantu habamo hotspot ya Bigfoot site. Imisozi n'amashyamba yitaruye. Bigfoot ivugwa cyane mu misozi miremire, amashyamba yitaruye abantu, n'ahantu hakonje kandi hatagaragara neza. Impamvu ni ahantu bigoye kugenzura, bibera mu gihu cyangwa mu ijoro bigasobanurwa nabi. Hotspots z'inkuru zizwi cyane. Hari uduce tuzwi mu nkuru za Bigfoot harimo Mount St. Helens muri USA, Sierra Nevada Mountain, Forest za Oregon na Washington. Aha niho hagiye habera site nyinshi, amafoto na video bivugwa ko ari Bigfoot. Kuki ahantu havugwa cyane? Siyansi n'abashakashatsi bavuga ko amashyamba manini bituma kubona neza bigorana, ndetse n'ibikoko bidasanzwe. Harimo idubu ishobora kwibeshya nk'ikiremwa kinini, ubwoya no kwibeshya. Mu gace gasa n'akatagaragara, abantu bashobora kwibeshya ibyo babonye. Inkuru zisubirwamo, inkuru imwe ivuzwe n'abandi bayongeramo ibitekerezo byabo. Kuri kw'ingenzi, nta hantu na hamwe hemejwe na siyansi ko Bigfoot ibaho. Ahantu havugwa cyane n'ibisubirwamo ku nkuru z'abantu. Bigfoot ivugwa cyane muri Pacific Northwest, muri British Columbia n'andi mashyamba manini ya North America. Ariko ibyo byose ni inkuru z'abantu, si ukuri kwemejwe. Aho Bigfoot igaragara cyane si ahantu hafatika habaho, ahubwo ni ahantu hari amashyamba manini, abantu bagira amatsiko menshi n'inkuru nyinshi zakwirakwijwe.
Nyuma y'urugendo rurerure twanyuzemo mu mashyamba y'icuraburindi, mu nkuru z'abantu bavuga ko babonye no mu bisobanuro bya siyanse, dushobora gusanga inkuru ya Bigfoot ikiri hagati y'ibintu bibiri bikomeye: amayobera n'ibisobanuro by'abantu. Ku ruhande rumwe hari inkuru nyinshi z'abantu bavuga ko bayibonye, harimo ibirenge binini mu ishyamba n'ibintu bidasanzwe bibera mu gicucu cy'ibiti. Ku rundi ruhande, siyanse ivuga ko nta gihamya musigaye igeze iboneka, kandi ko ibyo byose bishobora gusobanurwa n'ibisanzwe nk'idubu no kwibeshya ko amaso cyangwa inkuru zakomeje gukabirizwa ko ibihe byagiye bihita. Ariko ikibazo gikomeye gisigaye ni iki: ese Bigfoot ni inkuru y'abantu yakomeje kwiyongera ko imyaka ishira, cyangwa ni ikintu tutaramenya mu mashyamba manini ya Amerika ya ruguru? Icyo tuzi neza ni kimwe: iyo hari igicucu mu ishyamba, amajwi adasobanutse n'amayobera adafite igisubizo, Bigfoot nijya ibura mu bitekerezo by'abantu. Ese wowe utekereza iki? Ni umugani w'abantu cyangwa ni ukuri kwihishe mu mashyamba tutaramenya? Nimba wakunze iki kiganiro, komeza dukurikirane kuri aka update. Ukunda imbyino gakondo, ukunda inkera y'abahizi, itorero urwibutso rw'abato, dutumire mu birori byawe maze ducinye akadiho: ubukwe, MC, gusohora umugeni, kuvuga amahamba, ibirori by'amavuko, ibirori bya yubile, kwakira abashyitsi n'ibirori by'umuco. Ibirori byose ushaka turagususurutsa, hose mu gihugu turagera, twaguha ibirori bitazibagirana. Wadusanga kwa Sina Gerard Entreprise Urwibutso kuri Nyirangarama. Hamagara cyangwa utwandikire kuri WhatsApp 0788305122. Itorero urwibutso rw'abato, ibirori byawe tubindura ibyishimo n'umunezero udashobora kwibagirwa.